Alright, ini Precision TV rero reka kongere tubasuhuze nyuma y'igihe kinini niko navuga wenda tutabagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye ariko yeah of course twagarutse ubu ngubu rero ariko nanone reka ntabwo turi bujye kure y'ibiriho biba tujye kuvuga gatoya ku bijyanye n'ukuntu abantu barimo basuzugurika icyorezo cya coronavirus benshi navuga ko byatangiye bazana ibintu byo kuvuga ko abantu b'uruhu rwirabura cyangwa se abirabura badafatwa mwagiye mwumva conspiracy theories nyinshi zagiye zibaho ariko bimaze kugaragara yuko noneho umubare munini w'abantu barimo bapfa ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari abirabura niho turi bugaruke ku mibare nanone mitoya ku bihugu byagiye bigirwaho ingaruka n'iki cyorezo cya coronavirus nongera mbabwira ngo ntabwo twagiye rwose ahubwo twari turimo twisuganya dore ko n'akazi kaba katoroshye ni byiza cyane rero yuko ukomeje gukurikirana na Precision TV niba utarakora subscribe cyangwa se warayikoze ni ukuri turagushimye cyane ushobora gukandaho hasi ugakanda subscribe ugakomeza kubona ibiganiro bya Precision TV reka rero tudatinze noneho twibande ku bantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se abanyafurika muri rusange aho usanga iki cyorezo bataragifashe mu buryo buri serious niba nibeshya ushobora kumbwira aho ngaho muri comment section below ukambwira uko aho mutuye bimeze ndabyumva neza ko mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ahandi hatandukanye bagiye bafata ingamba zikomeye kugira ngo abantu bagume mu rugo mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo ariko nanone muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'aho dutuye abantu mu by'ukuri bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'abandi batandukanye b'abanyafurika usanga batabiha agaciro cyane nk'uko byagakwiye bitewe n'ibyo bagiye bumva kwabirabura badashobora gufata iyi corona ariko mwarabibonye yuko uwo ari we wese iramugeraho reka twongere dushishikariza abantu kugira ngo babone yuko iki ari icyorezo kibangamiye isi muri rusange ntabwo ari icyorezo cy'abantu runaka ahubwo ni cy'abantu bose ndongera nibutsa abantu umuco wo kuramukanya umuco wo gusurana mutahamagaranye umuco wo kumva ko kubera ko ari mwene wacu kubera yuko tuziranye kubera ko ari inshuti yanjye oh it's okay reka njye kumusura I think ibyo bintu byagiye bibabaho sindi bujye kure kuko ingero zirahari zigiye zitandukanye we make sure that wari we wese ufite iki kibazo cyangwa se urimo abibona ni ukuri mureke abantu tubabwire cyangwa se tubibutse ko atari byiza ko twakwikururira uburwayi aho kugira ngo tubwirinde icya mbere ni ukuvuga ngo niba hari itegeko rya Leta rivuga ko ugomba kwirinda wambara maske cyangwa se karako gupfuka umunwa n'amazuru ugakaraba ugakoresha ziriya disinfecta bakunze kwita zirimo alcohol nyinshi kugira ngo umekinge showa ko utari bwandure ukihanagura intoki mu buryo bwiza kandi nanone mu bice bigiye bitandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika navuga nko muri Texas aho turi nta muntu wemerewe na gato kwinjira ahantu mu isoko cyangwa se ahantu udafite maske urasubira inyuma urugero ubushize nagiye ku isoko nta maske nari mfite ariko byabaye ngombwa ko nsubirayo kugira ngo nshake maske mbere yuko ninjira mu isoko mbo ni ibintu twakagombye gushyiramo umwete kugira ngo niba hari ikintu mu by'ukuri gishobora gutuma ashobora kwanduza mugenzi wawe ushobora kwanduza umuryango wawe ushobora kwanduza inshuti yawe kuki wabikora twagiye twumva ahantu hagiye hatandukanye muri za Dallas muri za Fort Worth muri Austin ndetse n'ahandi hatandukanye muri za Tennessee aho abantu bagiye bandura bavuga ururimi rw'ikinyarwanda aho hose byagiye bigaragara yuko benshi muri bo bagiye bamenya ko banduye ariko bakabifata nk'aho ari ibintu byoroshye kubera ko yumvaga atararemba cyangwa se yumva nta bimenyetso bigaragara mu by'ukuri reka mbibutse yuko atari ikintu cyiza niba wapimwe ugasanga wanduye si byiza ko wanduza n'abo mu rugo si byiza ko wanduza n'abasigaye hari abantu benshi bagiye babimenya ko banduye ariko
ntibatezuke kujya mu rugo ndetse bakanya no mu ngo z'abandi. Si byiza rero ko dukomeza kugira ngo twanduze imiryango yacu aho kugira ngo twirinde. Reka nongere mbabwire ngo dukomeze twirinde, ariko nyuma yuko wenda dusoza reka twongere tubibutse imibare ihari ku rwego rw'isi muri rusange. Imibare ihari ni 2,789,000 n'abantu 315,000. Abo ngabo kugeza ubu mu minota 59 ishize, uyu munsi turi tariki 24 z'ukwezi kwa kane, kwa aya masaha hano ni saa 11 n'igice, imibare yo iriyongera murabizi umunota ku munota. Aho tubivugiye ushobora kuba hari abandi biyongereye, ariko nanone abo nibo bantu bamaze gufatwa cyangwa nizo kese zimaze kugaragara 2,000,000 n'abantu 189,315 na 315. Hanyuma nanone hamaze kuvamo abapfuye 175,000. Iyo mibare ni imibare ishobora kwiyongera isaha ku isaha, ntabwo twajya ku gihugu ku kindi, ariko kugeza ubu ngubu abamaze kugira abantu benshi cyane ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikomeje kuza imbere, kuko niyo ifite umubare w'abantu benshi cyane hafi 199,000 n'abantu 945. Abo ngabo ni bo bamaze kwandura kuri uyu munota aho tuvuganira. Ni byiza ko rero dukomeza tukamenya ko iki cyorezo gihari, gusa ko icyo na shishikariza abantu no kumenya ko burya kugira icyizere, kugira kwihangana ari cyo kintu cya mbere gishobora kugufasha. Ntabwo wenda twavuga ko wakwicaraho ukandura cyangwa se ukagira gute, ariko kwizera Imana yonyine nibyo bintu bishobora kudufasha muri iki gihe turimo, cyane ko byagiye bigaragara yuko hari imiti myinshi ya Kinyarwanda ndetse n'uburyo dusanzwe dufatamo imiti isanzwe, rwose ugasanga abantu bafite ubudahangarwa. Nagushishikariza gukomeza gufata iriya miti igiye itandukanye kugira ngo ukomeze wirinde, ugire ubudahangarwa, ndetse n'iyi virusi niramuka ikugezeho bizayigore kugira ngo ibe yagufata. Ntabwo rero nasezera n'ababyeyi ngo ni ukuri ni byiza cyane, reka dukomeze twirinde COVID-19 ndetse twirinda n'imiryango yacu n'abacu n'abavandimwe bacu n'abaturanyi bacu, tuguma mu rugo, dore ko ari byo bintu bishobora kudufasha kurwanya n'iki cyorezo ku buryo bwiza kandi butabangamiye uwo ari we wese. Murazi yuko hari icyo bita social distance cyangwa se gushyira mu mwanya hagati y'uwo muri kumwe, shyiramo metero imwe cyangwa metero imwe n'igice kugira ngo habashe kugira ngo hatabaho guhumeka umwuka w'undi muntu cyangwa se bitaza kugorana. Izo ni ingamba za Leta zigiye zitandukanye bagiye bashyiraho, ariko by'umwihariko ku giti cyawe ufite uburyo ushobora kwirinda, ufite uburyo bwihariye bwawe ushobora kuguma mu rugo kandi ukaguma uri muzima rwose utanduye. Reka twongere tubabwire ngo nanone mukomeze mugire gutangira weekend nziza. Ngendi Desire, iyi ni Precision TV. Nongera nkubwira ngo niba utarakora subscribe wakanda aho hasi rwose ugakana kuri subscribe, hanyuma ugakomeza ukagira kugira ibihe byiza. Nongera ngushimira wowe wakoze subscribe, ni byiza cyane kuba ukomeje kudukurikirana. Nakagaruka hano kuri Precision TV, rero turabakunda kandi mukomeze mugire ibihe byiza.